Bafana ba Vestine na Dorcas, muri hehe? Mbazaniye amakuru mashya agezweho. Uyu munota tuvugana basohoye indirimbo Vestine na Dorcas imaze umunsi umwe imaze kurebwa n'abantu ibihumbi magana. Iyi ndirimbo yakunzwe nayo cyane, ni nziza. Niba uri umufana we, mwanyaruka mukagenda mukareba iyi ndirimbo kubera ko mubakunda. Ikaze, ndi umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru Pero, mbabwira ngo abantu mwese mugeze hano mbagezaho update, amakuru agezweho yizewe, ibihangano bishya n'utuntu turi gutrendinga online, nibyo bintu mbagezaho. Mbabwira ngo abantu mugeze hano bwa mbere kuri uyu muyoboro, mwihangane mukore subscribe, like na comment, mutwandikire, mwadutuka, mutubwire ibyo dukora neza n'ibigenda neza n'ibitagenda neza. Abantu mwakoze subscribe, nimwongere gukora ku nzogera kugira ngo mutayikuraho. Iyi ndirimbo bayise Gisima. Gisima ni indirimbo aba bahanzi bakoze cyane nyuma y'uko baje gutandukana, nyuma yo gushaka, kubera ko bari bakuze bagatandukana, ariko bajya bahuza bakagaruka, bakongera bakagira ute, bagaha abafana ibyishimo. Abayahe muri hehe, muri hehe? Abafana ba Vestine na Dorcas, ngo mwiyumvire, mwirebere iyi ndirimbo babazaniye bita Gisima. Ni indirimbo nziza cyane. Mbangira ngo mbibutse, mbakangure. Birashoboka ko utayibonye nta makuru ufite. Kurusha amakuru abakurusha ubutsinzi cyane pe, cyane pe. Mugende murebe iyi ndirimbo, muyirebe, muyilikinge, munayisharinge ku bandi, ku nshuti zanyu. Iyi ndirimbo ni nziza cyane kandi ikangure imitima yasinziriye, mwumve mutuje. Ni indirimbo nziza, indirimbo zifasha abantu gutekereza neza, ibintu byose biroroha mbese iyo umeze neza, uri muri mood, wibyinira, wiyumvira utuntu dutuje na stress. Mwirinde stress, ziri kwangiriza abantu benshi cyane. Stress zirica cyane, zirica pe. Ya. Ikindi nababwira, Rock ari kugurisha inzu. Iyo nzu nizi nyine, murabizi ko hari umu content creator wagafashe, aba ari kwamamaza amazu agurishwa. Ukeneye amazu wajya kuri YouTube channel ye, ukareba ayo mazu aho ahereye na contact, akakuyobora kuba mu gihe ushaka, wifuza kugura inzu nziza ya miliyoni 420 cyangwa se miliyari. Ibyo byose arabikora, yaguhuza ba nyir'ibicuruzwa, aribo ba nyir'inzu cyangwa se n'ibindi. Nuko nyine isoko riba rimeze hano online hano ni ku isoko, isoko niko riba rimeze, nta kundi biba bimeze. Icya mbere ni uko ufite amakuru, ufata agatelefoni uhamagara, baguhuza n'abakomisiyoneri, ewana, ubundi ugahita wibonera imari yawe ku biceri byawe. Ubundi amafaranga yaguze umwana w'Imana. Ufite amafaranga uba uryoshye, umeze neza, uba wabona muri byinshi wifuza wabibona, ariko ntabwo wakwifuza urukundo warubona ufite amafaranga rw'igihe gitoya, ariko ntabwo wabona urukundo ruhoraho. Nibyo mbababwira, nibyo mbababwira pe, ntabwo warubona kabisa. Oh, bo, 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 bo. Ndabakunda cyane, naho ubutaha. Ndabakunda cyane, naho ubutaha. Mana we!